Ariko Heri, uzi ko usetsa? Ni gute umuntu yayura kandi ari kureba ibiryo bimuhagaze imbere? Njyewe man, ntabwo ndi kwayura, ahubwo ni ukuri kumva ntameze neza nyine mu nda tu. None se wabanje ukikoza ku ruhande, ukabanza ukarefreshinga mu gifu fresh, kugira ngo ibintu bize kubihezera namaka? Wapi man, ntabikaze, ndaza kugerageza. Ntubizi ko kucyakora njye ntajya mereza mwa. Turashize none. Ndabizi man, wowe wararenze kaho uciye hasigara imiyaga gusa. Nawe man, ntukajye ubikabiriza, nta byadanje. Kuba umuntu yatera udukire tungana gutya ntabwo aribyo bimugira icyamamare. Ngaho narebe, niba uri kumva mu nda byatunganye, wabanza ugasenga tukiragiza Imana kugira ngo yeze iri funguro. Ariko nawe man, ntukazajya umvuna. Buri gihe nijya usenga, we nta na rimwe wasenga. Kandi buri gihe iyo ndi gusenga hari igihe mumbura amaso ngasanga ibiryo byagabanyutse. Nawe uyu munsi niwe uri busenge, njye ntabwo nasenga. Umva gusa sha, uraburana ugira inda yakunaniye, nta handi umutima uba uri ni ku biryo. Bigabanyuka se biba byagiye he? Sawa, narebe nze senge. Numva noneho ko uzanye igitekerezo kizima, ahubwo gira vuba vuba kugira ngo nanjye mbone uburyo nkuramo 10%. Wewe nenda pole pole, icyo ushaka kugeraho ntabwo kiri bugerweho, kubera ko nanjye ntabwo ndi busenge. Naho nasenga, ndasenga ndi kureba, ntabwo wabikoramo, ndakurahira. Umva mwa, njyewe ntabwo nabyihanganira. Ugomba gusenga uhumye kugira ngo nanjye nkutobore, kuko inshuro zose wanoboye ntabwo nabyihanganira. Nibitaba ibyo ngibyo, ndahamagara mama nkureke. Ariko ye, ibyo ntabwo byashoboka. Niba udashaka ko usenga ndeba, reka turye tudasenze, ubundi Imana iraza kubibona ko twasenze. Njye ntabwo wanobora aho wagira uti. Nyine niba wanze gusenga nyine, ngenda bibwira mama kunobora. Okay, sawa, ngaceceka senge, ntabwo nakira amarira yawe. Uri Imana ikomeye itanga amafunguro n'ibyo kurya. None muri aka kanya tugiye kurya mana ibiryo byeze. Urabona ko impanga yanjye ifite umururumba. Mwami Imana, udufashe ubyeze kandi ubitunganye. Mu iteka ryose mbisabye, murakoze, amen. None se Eri, ibi ni ibiki wakoze ku biryo byose ndi kubona wabimaze? Mana ushimwe kubw'iri funguro umpaye, urakoze, urakoze, amen. Eri, wa mukaritasi we, nta rusoni, umaze kuntobora, none ni ukubwira Imana ngo irakoze, amen? Uretse sha. Ariko se ubundi wowe urambaza iki? Ni kimwe kimwe, turishyuranye.